bihangane batandukanye ibitekerezo byacu nibwo byo byiza nabajije ngo mu matsinda tuzajyanwayo nande urimo kunkurikirana kubera yuko uyu munsi tujya kujya muri kane hari abateguye kandi bagaragaza n'imbaraga bagaragaza n'ubushobozi bwari buhari bagaragaza n'ubwenge bwinshi batugeza hariya reka mbone umwanya gushimira Siza Kayizari sibyo uyu munsi reka mushimire pe kuko mwumva ikibuga twari tukiriho uyu munsi aho ushobora kubona ukabona generali agiye kuri hoteli Okapi arashaka guhakikisha kureba ngo ibyo bemeranyije mu nama byose byakozwe ari perezida wa federasiyo arimo arakurikirana cya kintu uburyo twahoze turimo turanenga perezida Sekamana urumva Sadamu twahoze turi kunenga uburyo Fandi Sekamana ari perezida wa federasiyo yazaga ku kibuga agahagarika iminota 30 kuko bashyize ku rujya atamuzi niba utazi perezida wa federasiyo kandi uri ku kibuga cy'Inyamirambo urashaka ko mu matsinda uzajyana yondi wowe impamvu uri kuri stade urayizi aha rero icyo ushaka kubabwira cyo ni kimwe buri muntu hano niba dushaka gusubira mu matsinda ushimye weruye federasiyo ariko ukibagirwa ngo ese ubundi twabonye nka Ratomire ubwo ninize kuvuga staff yari ayoboye uwo nguwo ariyoboye federasiyo iyo aza kuba atazi ibyo akora nabo baratomire ntibari kuza urankurikirana nicyo nshaka gusobanura uyu munsi niba dushaka gusubira mu matsinda ferwafa nibanze iry'uwo muhigo nitabishobora igende kuko niwo nkuru icyo gihe nibo bazamanuka bakaza kureba cya kintu bayoboye bakavuga bati aho biri gupfira bishobora gutuma uyu munsi bitagenda neza ni hehe sibyo nibasanga kazungu arimo kuyobya abantu cyangwa hemedi ari kuyobya abantu baduhamagare bati umva mutubabarire kimwe nk'abandi banyarwanda bose mwe mugiye ku ruhande tutitaye ku nshingano mwari mufite kuko murimo murabivanga uyu munsi ndagira ngo mbabwize ukuri yuko nari nanjye kubibabwira ikipe iheruka mu matsinda ni Rayon Sports batse ndatanga urugero nasi ndatanga ni hemedi niko mbibona ahubwo politike bakoreramo ni hemedi politike ntabwo igiye politike y'umupira w'amaguru ntabwo igiye nubona federasiyo igengwa na minisiteri niyo nemera ubu ngubu buretse rero nyine ubaze wumve ibyo ndimo ndavuga politike y'umupira w'amaguru ya siporo mu Rwanda ushobora gufata nk'uyu wonana umaze gutsinda ibitego bitanu urugero utekereza ko ashobora kwambara umwenda w'umuhondo ubwo se wonana nawambara n'urugero nanze njyewe rero sinshaka kumva kazungu sinshaka ahazimya akazuru udaca kuko nanjye sinemera niba Tanzania ijya muri kane nta muntu yambitse umwenda nkabonana kandi hakina abanyamahanga icumi buri sezo niba abarundi nta bambitse umwenda tukumva ko tuzajya muri kane kuko onana niba ari umuhanga nimushyire ufite abanyaruganda itarambika umwenda umuntu utari umuganda ubusesenguzi bw'umuntu warebye muvana na nimero cumi na kane matike yayobye kandi hari abameze nkawe wamaze kurekura nakubwiye ngo kuyajyamo si ikibazo uyagiyemo ute uvuyemo utahanye iki ariko tujyanyemo iki none se matike kongera kuyariyakiriye kumbwira ngo ubu twiteguye ngo uyu matsinda urajyayo ute se wambwe niho hemedi kuko ugiye wese ari ukwikirita tugaseka turajyayo gute twariteguye ko kujya matsinda none kujyanayo mbere ya byose ngo wari sigali yemeye kujya iriteguye bikomeye kujya mu matsinda ariko warabyiteguye koko niba buravuze ngo naguye amatike vayipazi ifite amafaranga murindwa ubwo yari ku federasiyo ibaze ukuntu baba barwanira kuyobora amafederasiyo aho yayikuyeho arabwo ati imana sinziyamamaza
Yego. Yewe ngiye gukora ikipe yanjye. Agura ikipe yitwa Bunamwaya ayita Vipers. Yubaka stade ye. Afite afugatse. Nuzo mugutegura afite amafaranga afite stade afite ibintu bisaba gutegura abana. Ariko amatsinda yaramunaniye kubera iki? Nituvuga ko tuva mu Uganda ngirategura. None ko n'ikipe yaje mu matsinda. Afite abakinnyi. Kasi uyu munsi kuva yarari mu tabia yajamo. Uyitoza n'umwungiriza we. Mwere bye kwaso. Uyu munsi wakuze ko yaje mu matsinda. Numusaro mutoza biratwibeshye ngo Uganda ngo yagirategura. Numusaro mutoza ubwe. Uyu munsi kase yasubiye inyuma muri sa. Ndagira ngo mubwire kazungu. Kuki yasubiye inyuma kandi umutoza witozaga yakuraga abakinnyi mu masekondari. Sinasoza rakumve. Ahantu yero kwitaga abakinnyi. Umva Hamadi? Yes. Kase yakuraga abakinnyi mu marushanwa ya sekondari. Namashuri makuru. Abakinnyi watazwe. Muri Fias. Kavuga uyu mwana afite impano ni muzani uyu mwana afite impano muzani. Baga kubite kira ku rupapuro. Akabashira hari akabatyaza bakabyara umusaro bakabagura ati nta kibazo nzazana abandi. Yagiye matsinda ko bakini babaguza bakomeye ati bitwaye ikiza. Nzazana abandi utabasubira matsinda. Sinzi yarahirirwa. Ni imbaraga z'umutozo ubwe. Kuko uyu munsi UI ikipe y'ikigo cy'imisoro n'amahoro ko ntayigeyo utajyayo. Kandi ifite amafaranga. Ubwo duheruka gutsinda. Utagira ngo navuye mu murongo wawe. Yego. Utagira ngo navuye mu murongo wawe. Dufite abatoza nka Mutebi. Nicyo Uganda yabuze amakipe ya Uganda. Nicyo nashaka kwasoba. Yo afite amafaranga abo bana yarabateguye. Buri kintu cyose abafite afite amafaranga kuzajyayo. Urumva yuko amafaranga. Urumva? Ntaga amafaranga ari yatwaye ikintu mu matsina cyangwa igire kuri achievement. Kwa ke kipe nugu ni kandi bavuze tu Burundi na bushobozi. Bavuze na bushobozi. Basere witsinda. Ntaga nicyo. Wabavuze nakwashini. Wabavuze ngo tubeze nka Burundi bategura abana. Ko nta kipe yabo iragera byibura aho Pere yari na Berkane. Sikubitwa kae. Wavuga gurwego rw'imiteguro y'ambi. Iyi nkuru nziza ni iyihe? Rodosage yagiye kare. Ikuramo ni mu nije. Ikipe kuri ekipe. Ariko nitujya ku mitegurire ku gihugu ku buryo abana bakina. Nashye mitegurire umusaro nuwe. Hamadi. Yeah. Iyi tegura ngo mukore umusaro. Ni umuntu ategura. Iyi Kiyovu. Abakinnyi bayitwaye hagati. Erega ni urugero rwiza. Abakinnyi bayitwaye hagati ni urugero. Iyo ya mbere katuyivuge. Sawa. Abakinnyi bayitwaye hagati Sabedi, Sumurundi. Eh, afite tegura. Sipicu, Sumurundi. Uyitwaye imbere wawoke sabagande kwa tutarumba Vipers itwawe n'umunyarwanda none sa petwa yonande uhe sitwawe nande ngaruka ku ijambo ryambe ngaruka kuri mvuga kuri Milan yavuze ati ikipe zayinaniye muri Itoga Kiyovu iyo kipe ifite seze byiri dakorwa mu Rwanda sa abanyarwanda gusa icyo yanze kugisubiza kugisubiza oya nange ngaruka muri studio nande birashoboka ko arashabe ni igihugu bagatanga umusaruro ubundi ari amana kubiye ngo mureke mbabwire ikintu mureke mbabwire bisubiramo ibyo bi KCCA yageze mu matsinda ishuri byiri koresha abagande gusa yego yego Vipers wana ari kuruhe rwega ariko abo baganda bakusoze reka nsoze reka nsoze Vipers yuhora n'abanyamahanga mu myaka ntago bivuga ko uri muto ya muto reka nsobanure ariko urafata umupira wa KD Hemedi yego kandi yabanze yumva kandi si yatozwa n'umwe n'igihugu umusese nguzi ubanza kumva umuntu akubwira kandi si yatozwa n'umwe n'igihugu hirani mutebi n'abakinnyi babene igihugu gusa Vipers igira umutoza w'abanyamahanga barasimburana n'abakinnyi b'abanyamahanga ariko nyamara ibiri inyuma ya KC muri champion no mu rwego mpuzamahanga iri inyuma ya KC wabisobanura gute se amafaranga KC ntirusha Vipers ni abakinnyi Vipers igira n'abanyamahanga nta musaruro bivuze ngo aparte ratsinwa mu Rwanda ikoresha abanyarwanda na Paris uyu munsi ifite abanyarwanda gusa ariko ni ikipe uyu munsi itoroshye ni na match igena kubwira ndarikiye abantu hakiri kare apeli police kurusha apeli Kiyovu sada nari ndi madafeza ndarikiye abantu hakiri kare match zawo za apeli na police Frank Ntwari umutoza wayo bamuhagira Kizimana dore ko benshi bananyuze muri apeli niyo match ndarikiye abantu bazareba ntabwo izabikomeye nago na enezwe na gicumbi police na pe police enezwe na gicumbi izabikomeye kubera abakinnyi bwabo ndanusanga imana wasezere muri apeli aramira gwayika nge ndagira ngo mbabwire ko ndagira ngo mbabwire kuri yuko